Reka nshimire abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport tumaze iminsi tubana muri izi transfer hano mu Rwanda, ndetse tukabagerera no mu ikipe ya Arsenal hariya mu gihugu cy'Ubwongereza n'izindi kipe mugenda mwifuza. Reka mbashimire kuba tugejeje muri subscribe zirenga 4000. Reka mbe nabashimira, ariko mbere yo kubashimira reka mbe nababwira ko ngiye kuba nababwira transfer imaze gutangazwa hano mu Rwanda. Ni transfer y'umukinnyi Nizeyimana Mubaraka. Ikipe ya Rayon Sport yamaze kuba yabwira Nizeyimana Mubaraka rwose ngo abe yaza mu ikipe ya Rayon Sport. Biri official, byarangiye. Nizeyimana Mubaraka rwose ni umukinnyi wa ekipe ya Rayon Sport, ndetse na Rayon Sport ubwayo yamaze kuba yatangaza uyu mukinnyi Nizeyimana Mubaraka. Nibyo tugiye kuba twaganiraho muri aka kanya. Iby'uyu mukinnyi bigenze bite? Bibaye gute? Bagiye mu biganiro ryari? Nibyo tugiye kuba twaganiraho. Nizere ko rwose wamaze kuba wakanda subscribe hano kuri Kigali Sport News. Nizere ko news rwose ziri buze kuba zabashimisha. Izi breaking news nizere ko zirashimisha by'umwihariko cyane cyane abakunzi ba Rayon Sport 5 kuri 5. Reka tuze tubabwira byinshi kuri uyu mukinnyi udasanzwe guturuka mu gihugu, guturuka mu ikipe ya Marine Football Club, kitwa Nizeyimana rwose Mubaraka mu ikipe ya Rayon Sport bitunguranye. Yes guys, reka tube twababwira by'umwihariko iby'uyu mukinnyi Nizeyimana Mubaraka. Ese byagenze ute kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibe yakora ibiganiro bigeze aha bwihishwa kugira ngo ibe yakegukana uyu mukinnyi Nizeyimana Mubaraka washakishwaga n'amakipe agiye atandukanye, harimo ikipe ya Polisi, AS Kigali ndetse na ikipe ya APR yigize kuba yamushaka, ariko yo ntiyigize ibishyiramo imbaraga zihagije, none birangiye yigiriye mu ikipe ya Rayon Sport. Ku munsi ku isaha y'isaa 12 nibwo ikipe ya Rayon Sport ku mbuga nkoranyambaga zabo banditse ko "Welcome Nizeyimana Mubaraka". Rwose bavuga ko ibye yamaze kuba yasinya amasezerano y'imyaka 2, ndetse agahabwa 800,000 by'amanyarwanda. Uyu musore ukiri mutoya rwose, dore ko afite n'imyaka mitoya, afite imyaka 24 yonyine, yavutse mu 2002. Rwose murumva ko afite imyaka mikeya cyane, aracyari mutoya, aracyafite imbaraga zo gukinira ekipe ya Rayon Sport, dore nariko ariyo yamaze kuba yamusinyisha. Uyu Nizeyimana Mubaraka rwose ni umukinnyi udasanzwe, dore ko akina nka nimero 10. Rwose bavuga ko afite ibitego 9 muri shampiyona y'u Rwanda, uyu Nizeyimana Mubaraka. Iyi transfer, bakunzi ba ekipe ya Rayon Sport, ijya kuba yabaye byihishwa, dore ko bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sport batari no kumvikana igurwa ry'uyu mukinnyi Nizeyimana Mubaraka, dore ko ikipe ya Rayon Sport yari yavuze ko bari bumvikanye ko igomba kuba yagura umukinnyi uva muri Polisi bita Byiringiro Lague, ariko bamwe bakavuga ko Lague batamushaka muri Rayon Sport, birangira baguze Nizeyimana Mubaraka bwihishwa. Na bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport n'abayobozi hari abatari babizi, bagiye kubona bitunguranye bumva ngo Mubaraka Nizeyimana yamaze kuba yatereka umukono ku masezerano ya Rayon Sport. Mugire umugoroba mwiza, mugire ijoro. Ijoro ryiza, ciao ciao. Nizere ko muri buze kutuba hafi, tukababwira izindi updates.